data ushobora guhitebaza ngo ariko ko numva ibintu bikomeye ko numva ibintu binteye ubwoba ntabwo biteye ubwoba papa ntabwo biteye ubwoba mama hari umunsi uzashira gahinda hari umunsi za ntambara zizashira hari umunsi ibibazo bizashira hari umunsi ntambara zizashira mbese ufite ibyiringiro uwo munsi ngo nibwo imisozi zizahunga mu maso he ngo nibwo inyanja ngo zizatangira kurukabo zamize uwo munsi nibwo imisozi izatangira kuvuka ngo abantu bahunge ngo bajye mu masenga bajye mu nyanja ngo zibamire inyanja ikubwira iti nange abonamize ngiye gucirwa urubanza dore nguriya nyiri bihe yaje umusozi ukubwira ngo sinakugwaho dore nguriya nyiri bihe yaje intari ikubwira ngo nange sinakurya dore nguriya nyiri bihe yaje uwo munsi Yesu amanukane natwe ngo katuzatumeze nk'abamarayika abamarayika bazaba ari nk'abakozi bacu abahindura bishe gukiranuka bazabaka nk'inyenyeri isi nibwo izamenya abo turi bo nitumara kuyivamo miyazando kudre uyu munsi urasenga ntibakumve uyu munsi uraririmba ntibakumve uyu munsi agahinda karaguhera nukumve bya birarangiye ariko hari umunsi isi izamenya uwuriwe hari umunsi isi izamenya ko ufite irindi bara ufite dibiyadra ubundi bwiza uwo munsi tuzagaruka tugarukane na Kristo ngo duhagarike umusozi witwa Elayono ngo Yesu dibiyadre binivoraba hagarukane n'itorero rye aho nibwo tudize biniwa aho nibwo urupfu ruzitabira urukiko ngo natwe turucire urubanza natwe turubwire ngo mbese urubu tugiye gusoma ijambo ry'Imana dusanga mu gitabo cy'ibyahishuriwe Yohana turasoma igice cya 21 duhereye ku murongo wa mbere hanyuma tugeze ku murongo wa kane ushobora kuba atari ubwa mbere uryumvise Bibiliya ntihinduka ariko icyo nkundira Imana ishyiramo amavuta ijambo ryayo ni ukuri mbona ijuru rishya n'isi nshya kuko ijuru rya mbere n'isi ya mbere byari byashize n'inyanja yari itakiriho mbona ururembo rwera Yerusalemu ishya rumanuka ruva mu ijuru ku Mana rwiteguye nk'uko umugeni arimbishirizwa umugabo we numva ijwi rirenga rivuye kuri ya ntebe rivuga riti dore ihema ry'Imana riri hamwe n'abantu kandi izahanagura amarira yabo nabo bazaba abantu bayo kandi Imana ubwayo izabana nabo ibe Imana yabo murongo wa kane izahanagura amarira yose ku maso yabo kandi urupfu ntiruzabaho ukundi kandi umuborogo cyangwa gutaka cyangwa kuribwa ntibizabaho ukundi kuko ibya mbere bishize amen tugiye kuganira ijambo ry'Imana rivuga ngo tuzaruhuka imiruho n'imihati ese aho wicaye uzi ko hari igihe kizagera Imana ikaturuhura imiruho n'imihati aho hantu uri wari uzi ko Imana izaguhanagura amarira ese imyaka ufite igihe Imana ikongereye ujya wiyumvisha ko Imana ari igihe izaguhanagura amarira hari umunsi igitondo kizaba ari igitondo cy'umuzuko aho abo twabuze abacu aho twabuze kera aho agahinda twatewe n'abacu twabuze agahinda twatewe n'ibibazo bitandukanye agahinda twatewe n'intimba agahinda twatewe n'ibibazo twagiye ducamo bishobora kuba inzara bishobora kubura bawe bishobora kuba ariko hari umunsi tuzaruhuka munyemerere uyu munsi tuganire twitonze reka nkubwire wa mubyeyi we wa musore we wa mugabo we unyumva hari igitondo tuzaruhuka reka mbabwire mu masezerano yose dufite yuzuye amajenda ayo kugura ya mazu ayo kugura ya modoka si bibi ayo gutunga tugatunganirwa ayo kubyara abana ayo kujya mu mahanga ayo kujya bya yandi yose duhuriyeho y'umugisha ayo kwamamara aya promosiyo ayo kwaguka ayo gushima ya yandi yose tubitse kandi yose azasohora ariko hari isezerano rikuru amen hari isezerano rikuru tugenda n'abana b'Imana hari isezerano rikuru twicaranye abana b'Imana hari isezerano rikuru risumba yandi hari isezerano rikuru nakwita ngo ni umutemeri utwikiriye yandi hari isezerano Imana iha agaciro iri ni ryo ryavanye Yesu mu ijuru igihe yari amaze imyaka 400 ari mu nama Imana iri mu nama yabuze umuntu wazana iryo sezerano ngo arizane isezerano rikuru nibwe ko mu isi hari isezerano rivuga ngo nzabagwiza muzaba umugisha ariko hari irindi ryari ritaraza
hari irindi ryari ritaraza riduhuza n'Imana, hari isezerano rikuru ryari ritaraza ngo isi igira amahoro, isi igira ibyiringiro, abamwizeye bose bagira ibyiringiro. Hari isezerano rikuru abana b'Imana tugendana, iryo sezerano ryo rituma tudasambana, iryo sezerano ryo rituma tutagwa, iryo sezerano ryo rituma tutagenda nk'abisi, iryo sezerano ryo rituma tutivanga n'abanyabyaha, iryo sezerano ryo rituma hari amagambo mutatwumvana, iryo sezerano ryo rituma hari ibintu mutatubonana, iryo sezerano ryo rituma twibombarika, iryo sezerano ryo rituma hari ibyo dusiga, iryo sezerano ryo rituma hari ibyo tudaha agaciro, iryo sezerano ryo rituma twongera kugira ibyiringiro, iryo sezerano ryo rituma twongera duhagarara tugashikama, iryo sezerano kandi ryo rituma duhamya, iryo sezerano ryo rituma tugeragezwa ariko nitugwe, iryo sezerano ryo rituma dutukwa ariko nituve mu byizerwa, iryo sezerano ryo rituma turwara ariko tugakomeza tukagira ibyiringiro, iryo sezerano ryo rituma imiryango naho yatwanga turikomeza, iryo sezerano ryo rituma abavandimwe batuvaho ariko tukarikomeza tukaribamo nta rindi. Iryo sezerano riri muri Yohana igice cya 14 murongo wa mbere, ni isezerano Yesu yavuze igihe yari ku musozi witwa Elayono, ari hagazeho ahagaze ku musozi witwa Elayono, yavuze amagambo menshi ariko asezera kubigishwa, arabwira ngo nimuhagarika imitima yanyu mwizere Imana nanjye munyizere, mu rugo rwa Data hari amazu menshi. Bwari ubwa mbere ijambo rivugwa, mu rugo rwa Data hari amazu menshi. Arabambwiye kandi yaba adahari mbabibabwiye, aravuga ngo ni byiza yuko ngenda nkajya kubategurira hanyu ngo kugira ngo nzagaruke mbajyane, kugira ngo aho ndi namwe muzabeyo. Ngira isezerano ritayandi, isezerano ritayandi nuko hari ahantu tuzaba. Ndagira ngo nkwibutse ko iyi si nta mahoro yuzuye, iyi si irimo amarira, iyi si irimo intimba, iyi si irimo agahinda. Nubwo watunga za miliyari uzagira abanzi, nubwo watunga ibya mirenge ntabwo byose bizakunyura, ushobora kubitunga ukagira ukabura ibitotsi, ushobora kubitunga ukagira indwara itumara rudasinziriye, ushobora kugira byinshi ukarara utabiriye, ushobora kugira byinshi ukagira iby'urobanura ntubirye, ushobora kugira inzu nziza ukayirana na mamarira, ushobora. Ariko hari ahantu tuzaba, tuzasiga iyi miruho, tuzazika kagahinda, hari ahantu tuzaba aho Yesu yateguye. Ngira isezerano Yesu yarazanye ku isi, ngira isezerano abana b'Imana tugendana, ngira isezerano risumba yandi, nuko tuziyambura uyu mubiri upfa, nuko tuziyambura uyu mubiri urwara, tuzasiga isi yuzuye agahinda, tuzasiga isi yuzuye inzangano, tuzasiga isi yuzuye amatiku, tuzasiga isi yuzuye amatiriganya, tuzasiga isi yuzuye ubugambanyi n'ubwicanyi, tuzasiga isi yuzuye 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 twimuke tujye iwacu mu ijuru. Umuririmbyi umwe yaririmbye aravuga ngo nuko nezezwa cyane n'ibihe byo gusenga, ngo kubera ko ibihe nsenga Uwiteka bijya bintarura mu mpagarara, ngo bikanyigizaho Data ari, ngo kugira ngo muganyire ibyo nkennye byose, ngo ariko kandi hari umunsi nziyambura umubiri upfa. Mana we, hari umunsi nziyambura umubiri upfa, hanyuma uwo munsi nzambare kudapfa iteka, ngo ubwo nibwo nzasezera ku bihe byiza byo gusenga. Muzi impamvu tudasezera ku bihe byiza byo gusenga nuko hari isezerano tugitegereje. Ntabwo impamvu tutareka gusenga ari impamvu z'ibirayi, ntabwo amafaranga yatubuza gusenga, ntabwo kuba heza byatubuza gusenga, gutunga imodoka ntibyatubuza gusenga. Dore ikintu gituma dukunda gusenga nuko hari isezerano ritari ryasohora. Iri sezerano ni sohora, mana we, reka mabwire ko iri sezerano risohora. Dore ibintu birigize ikizakubwira ko ryasohoye cyangwa icyo rizakora iri sezerano. Naha twasomye mu byahishuwe, icya mbere nuko rizahanagura amarira yacu ku maso, icya kabiri nuko urupfu ruzahunga, icya gatatu nuko Imana izemera guturana natwe. Landigezo benedra, Imana izemera guturana natwe. Latoza be, Imana mu bumana bwayo, Imana mu bwiza bwayo, Imana mu cyubahiro cyayo, Imana mu bugari n'igitinyiro, Imana mu bushobozi n'ubwiza, izemera guturana natwe. Icya gatatu nuko, icya kane nuko tutazongera gupfa iteka, ntabwo tuzapfa iteka ngo agahinda ngo gutaka ngo kubabazwa bizaba byahunze, ngo bizaba byahunze mu maso yacu. Rera mubwire wowe unteze amatwi, hari igitondo tuzaruhuka, hari umunsi tuzaruhuka, wiheranwa n'agahinda wikumva birangiye, hari umunsi tuzaruhuka.
ndakwifuriza ko hari umunsi tuzaruhuka abagize kukwizera ngo bagatangira kugira amaso areba kure ngo bakagira amaso areba igihugu ngo babonye ko ari ngombwa kwibyarinda muzabo ngo babihindure igihombo kuko ubutunzi butagira akagero uwo ni Paul ngo yabonye ko ibyarinda muye ibyagombaga kumukereza ibyagombaga kumuherana iby'isi yitindamu ngo byabihinduye nk'igihombo kuko ubutunzi butagira akagero yabonye muri Kristo Yesu ngo bituma asiga ibiri inyuma ngo asatire ibiri imbere abagize ibi byiringiro usasoma mu Baheburayo 11 ngo bagize kwizera ngo kubereka ko hari umudugudu ngo ugaragara ngo urushe iyindi kuba myiza ngo bituma batita ku isi ngo bituma baba mu mahema ngo Yakobo na Yohana sorry ngo Yakobo na Aburahamu na Isaka ngo bituma baba mu mahema uko kuba ari biteguye umudugudu uruti iyindi yose kuba myiza mana we ngo kandi kubera izo mpamvu ngo bemeye guca mu miriro ngo bemera kuzimya imiriro ngo bemera guca mu byago ngo bemera guca mu makuba ngo kuko hari umudugudu babonaga hirya ngo uruti iyindi yose kuba myiza hari igitondo tuzaruhuka hari igitondo tuzabaho hari igitondo tuzagira igitondo cy'umuzuko hari igitondo tuziyambura uyu mubiri upfa hari igitondo uziyambura iyo nzara yigukereza ukiri ku isi ufashe igihe mu ntambara niko Yeremiya yavuze ukiri ku isi hari ibyo wabona ariko kandi hari ibindi bitabiza bikurikiye buri urwego rwose ugezeho rugira intambara zarwo revo yose uriho igira intambara yayo ariko hari igitondo tuzaruhuka hari igitondo tuzabaho ese ujya wibwira ko hari igitondo tuzajya mu ijuru ese ujya ubitekereza ugitekereza ko hari igitondo Yesu azagaruka gutwara itorero ujya agaciro ko hari igitondo Yesu azaza agatwara itorero rye ujya ubitekereza ese ujya ubiha agaciro Yesu yarazanye isezerano riruta ayandi kuba makuru azanye isezerano arabwira ngo ni byiza yuko ngenda ngo kugira ngo njye kubategurira hanyu reka mbabwire ko iyi si atari iwacu mwabana iyi si si iwacu muswari yavuze neza ngo tuko wasafiri turi abagenzi turi abimukira turimo turagenda iyi si ni impamvu itwanga niyo mpamvu duhura n'intambara niyo mpamvu duhura n'amakuba n'ibyago niyo mpamvu tubabazwa ariko hari igitondo Yohana uyu yabanye na Yesu niwe muntu wabonye ijuru reka mbabwire abantu benshi bibwira ku isi tuzayiguma ariko hari umuntu aririmbye aravuga ngo hari igihe tuzaba mu isi ariko twe kuzayirarama reka mbabwire hari igitondo tuzongera kubona abantu sorry tuzongera kubona bacu hari igitondo tuzongera kubona abo twabuze hari igitondo tuzongera kubona natwe duhinduranwe nabo Yohana yigeze ko ari mu mwuka uyu nyine arivuga ngo bakundwa twebwe ubutura abana b'Imana ngo ari kuko tuzasa nabwo kwari kwerekanwa ngo icyakora ni yerekanwa ngo tuzasa nawe la dobesta ubwiza bwacu ndagira ngo witwa Salomo nawe yigeze kubivugaho gatoya arivuga ngo yemwe bakobwa b'i Yerusalemu yemwe bakobwa bo mwisi ngo mwindeba nabi ngo nuko nirabura mwindebesha amaso mubiri ngo nuko nirabura ariko aravuga ngo hari umunsi muzamenya uwo ndiwe hari igitondo ubwiza bwanjye buzahishurwa hari igitondo nzaba ntacyambaye umubabaro hari igitondo nzaba ntacyambaye intimba hari igitondo nzaba ntacyambaye amarira hari igitondo nzaba ntacyambaye ibyago hari igitondo nzaba ntacyambaye ibyaha hari igitondo nzaba ntacyambaye bya biri mwambonagamo na ya background yanjye hari igitondo muzamenya uwo ndiwe kuko uwo ndiwe ntabwo aragaragara uwo ndiwe wahishe muri jyewe ariko hari igitondo muzamenya uwo ndiwe nimara kwambara kwiyambura ubushwambagara ubwo bushwambagara maze kubuvanwaho ubushambagara bw'ubukene ubushwambagara bw'agahinda ubushwambagara bunyirukaho mu mboneramo nimara kwiyambura ubushwambagara aravuga ngo uwo munsi nibwo muzamenya uwo ndiwe aravuga ngo ariko iyo niyumva muri jye ngo numva ko ndi mwiza ngo nubwo nirabura ariko ndi mwiza nubwo mubona ko mpfuye ariko ndi mwiza aravuga nuko ndi mwiza numva ndi reka mbabwire ahuri yumve kuri mwiza muri Yesu Kristo hari umunsi Yesu azahagarara ku bicu atwara itorero tugira igitondo cyo kuruhuka mana we ntabwo mfite umwanya we ngo tuvuge detail ko bizagenda ariko iyo usomye igitabo cy'Abatesalonike igice cya 4:16 Paul yandikira Abatesalonike ba mbere igice cya 4:16 yaravuze ngo kukubwa umwami bwe kuko umwami bwe azaza akivugiriza Imana ngo azaza yivugiriza Imana ngo kandi ngo ni impanda ya marayika ukomeye
ngo kandi ngo ni impanda y'Imana. Reka nkwibutse ko ntago nje kukubwiriza imperuka ngo wendirama mu gitondo, ariko hari ibimenyetso, hari ikintu bizagenda. Ntago nje kuguhamura mukozi w'Imana, nje kukubwira ngo hari gitondo tuzakanguka twagiye. Mana we, hari gitondo tuzakanguka twagiye tutakiri mwisi, imibabaro twayiyambuye, intimba twaziyambuye, agahinda twagasisi. Ndagira ngo babwire ngo Yesu naza gutwara itorero, hari abajya babyitiranya bakavuga ngo Yesu azahagarara ku bicu ngo ahita hamagara ngo itorero ngo isi yose ibone. Oya, itorero rizagenda mu ibanga. Yo, itorero rizagenda mu ibanga. Yesu azahagarara ku bicu, avuze ijwi rituje. Dore ijwi rituje ritari ryo guhahamura, ni ijwi rituje ritari ryo gutigisa, ni ijwi rituje ritari ryo kwirukankana abantu, ni ijwi rizumvwa n'ufite ibyiringiro, ni ijwi rizumvwa n'ufite ibyiringiro. Nibwo umwanya tuzavuga ku mpande eshatu zizavuga kugira ngo Yesu abone kugaruka gucira imanza abazima n'abapfuye. Hari impanda ya mbere izavuzwa na marayika, hari impanda ya kabiri izavuzwa na Yesu Kristo, hari n'iya gatatu ariyo mpanda y'Imana, ariyo twasomye mu byahishuwe 21 avuga nuko numva ijwi rirenga rivuye kuri ya ntebe. Niyo ryo jwi niryo mpanda yanyu ariyo ya gatatu. Ariko reka twivugiye ku ya Kristo gusa. Iya Kristo bizagenda gute? Yesu naza azahagarara ku bicu, nagazagara azahagarara ku bicu, abwira itorero, abwira abo yacunguje amaraso, abwira bamwemi bamwe. Yohana yavuze mu gice cya mbere murongo uhere ku gice cya mbere mu rwandiko rw'umutumwa bwiza, yaravuze ngo Yesu yaje mu be abe ntibamumenya, ngo yaje mu bye ntibamumenya, ngo ariko ageze ku murongo wa 12 avuga ngo ariko abamwemeye bose tukizera izina rye yaduhaye ubutware aduha ubushobozi, ubu turi abana b'Imana. Abo bamwemeye bakagira ikimenyetso cy'amaraso ya Kristo, nibo Yesu azahagarara ku bicu avuge ngo torero ryanjye nimuze twigendere. Yo, ngo rero reka dureka ukuntu bigenda, ngo uwo munsi Yesu navuga iryo jwi, dureka mabwire ibintu tatu iryo jwi rizakora. Mana we, iryo jwi rizahamagara umuntu wese uzaba yejejwe afite ikimenyetso cy'amaraso ya Kristo, afite ikimenyetso cy'umwana w'intama. Iki kimenyetso kiboneka mu kuva igice cya 12 aho Imana yabwiye Mose abwira ngo nibage umwana w'intama ngo afate amaraso bayasige ku nkomanizo, ngo bayasige ku nkomanizo, ngo hanyuma marayika naza ngo akabona icyo kimenyetso ngo ntacyo azabatwara. Uza afite icyo kimenyetso ntacyo azatwarwa n'urupfu rwa kabiri. Mana we, uza afite ikimenyetso cy'amaraso ya Kristo, uwo ni uzumva iryo jwi, uzaba yejejwe, uzaba atari mu byaha, uzaba yizeye Kristo, afite ibyiringiro, afite ibyiringiro byo kuzaboneka kwe, azumva iryo jwi rituje, isi itazumva, abanyabyaha batazumva. Kandi ngiye ngo mbatangarize ngo Yesu ntabwo azaza amaraso ameneka, ntabwo azaza abantu batemana, azaza ngo barya, azaza bameze neza, azaza abantu bavuga ngo nta kibi kiriho, azaza hariho amahoro, ariko aze kuruhura itorero. Uwo munsi icyo kimenyetso kandi kiri muri Ezekiyeli igice cya 9 umurongo wa 4 aho birivuga ngo nuko Ezekiyeli yerekwa ngabona marayika murimbuza agiye kurimbura, ngo ariko agiye kubona abona hari marayika uje utegeka, arivuga ngo mbere yuko murimbura mubanze mureke mbanze kiri ikimenyetso ku ntore z'Imana, ngo arabanza zishyiraho ikimenyetso ngo abo bantu rero ntacyo bakozweho. Rero abo bantu bariho ikimenyetso, ntacyo bazatwarwa, ntacyo bazaba, ntacyo nubwo isi yahinduka ntacyo bazaba. Abo rero Yesu nahagarara ku bicu, mana we, nahagarara ku bicu, abo ni bazahamagara ababwire ngo torero ryanjye, bana banjye, bamwe mwagumanye nanjye, bamwe mwashonje mukihangana, bamwe mwagize ibibazo mukihangana, bamwe mwagize intambara mukihangana, bamwe mwagize imbabazi, bamwe mwagize byose, mwagize urukundo, munkorera mu gihe gikwiriye n'ubu gikidakwiriye. Nimuze tujyane, nimuze njye kubaruhura, nimuze njye kubaruhura imiruho n'imihati. Iri jwi dore ibintu rizakora. Icya mbere ngo nago tuzabanziriza na hato, mana we, nago tuzabanziriza na hato abapfuye, nago tuzigera tubanziriza na gato. Oya, ngo ahubwo iryo jwi rizagera abapfuye bizera bari aho badutegerereje, aho baturindiriye, aho barindiriye kuzacungurwa ngo bakaduhana ibihembo hamwe nabo, ngo ndetse abapfiriye muri Kristo, abapfuye bagapfa bizeye, abapfuye bizeye Kristo bagapfa bihanye, bagasinzira bihanye. Twe nago tubyita gupfa, ahubwo tubyita gusinzira. Aha Yohana yabivuze agiye kuzura Lazaro, aravuga ngo
Lazaro azakanguka ngo tujye gukangura Lazaro. Yavugaga urupfu rw'abakiranutsi. Abakiranutsi ntabwo bapfa, ahubwo barasinzira bakajya gutegererezanya ahantu hamatsiko, ahantu muri paradizo, ahantu Yesu yashyizeho gutegereza abantu. Uzasomera Ukagice 23 ahi yarabambye hagati y'ibisambo bibiri ngo igisambo cy'uburyo kikavuga ngo yewe mwami w'abami, twe turazihe ibyaha twakoze ariko we ntacyaha uzira, uzanyibuke ubwo uzazira mu bwami bwawe. Yesu aramubwira ngo mukanya turabana muri paradizo, aho abapfuye niho bajya kuruhukira, niho bajya gutegerereza, niho bategerereje. Nta kintu bumva, nta gahinda bumva, ntacyo bazi, ariko bategerereje ibyishimo, bategereje ibihembo, baradutegereje natwe, natwe bakiriho, natwe bagitwazanya, natwe bakibwiriza, natwe bakihanganye, nanitandobezalaba, natwe bari kugera ikirenge mu cyabo, natwe barimo kwihanganira iyi si, natwe bakidundaguza, bategerezanyije natwe abizeye Kristo. Ngo iryo jwi nirimanuka rivuga ngo bana banjye nimuzamuke muhunga iyi si, nimuze muri bwa bwami nateguye. Iryo jwi rizasanga babandi mana we, rizasanga bamuzi bapfuye, bamwe basinziriye bihanye, babandi wigira agahinda, hari umusongera kubabona. Ngo iryo jwi rizamuke ribazamure, ngo bambare imibiri mishya, bambare indi mibiri ya yindi Yesu yazukanye, wa wundi Yesu yazukanye. Umwe Yohana yavuze mu gice cye cya gatatu aravuga ngo uko azasa niko tuzasa. Yesu azaduha umubiri azabahagararanye ku bicu, ngo abo bantu bapfuye abazabaramizwe n'amazi, abazabara ahantu hatandukanye, iryo jwi rizabavanayo. Iri jwi riteye ubwoba ngo nibarangiza bazamuke bakigera hafi yacu, natwe duhinduranwe nabo. Ya ndafashijwe, natwe duhinduranwe nabo. Hari umunsi tuzaruhuka, hari umunsi agahinda kazashira, hari umunsi nimba zizashira. Bagenzi banjye ndumva ndimo mfashwa ngo bakigera hafi aha, sinzi ahariho, sinzi niba ari muri metero zingahe, ngo natwe duhite twiyambura uyu mubiri upfa. Uko Yesu azaba ahagaze ku bicasa niko natwe tuzasa. Landobinitra, uko Yesu azaba ahagaze ku bicasa ngo mukanya ko guhumbya no guhumbura, ngo Yesu amahanga yose mu giswahili baravuga ngo mataifa yote atakusanyika mbereza, amahanga yose abazaba bari muri Aziya, bazaba bari muri Oseani, bazaba bari muri Afurika, ishyanga rizaba rimwe, azarikoranyiriza hamwe, azabahamagarira hamwe, azatumisha abamarayika be, ijwi rirenga nk'uko umurabyo urabiriza iburasirazuba ugatungukira iburengerazuba, ngo niko ijwi rye rimeze. Mukanya ko guhumbya wowe unyumvurira, iryo jwi uzabyumva. Unazite kosandodre beni wainima, iryo jwi uzaryumva, agahinda kazahita kakurekura, isi zahita ikurekura, ini zando bivora tra, inimba zizakurekura, inzara izakurekura, kuko iryo jwi rifite imbaraga kurenza agahinda urimo. Iryo jwi rifite imbaraga, enidi za kote za menitra. Mugiswa ni bavuga neza ngo ni kuwapusha. Imana izadushikuza isi, Imana izadushikuza Satani, Imana the winima, Imana izatuvanaho abadayimoni batareba. Ntabwo bazamenya uko byagenze, ntabwo bazamenya uko byagenze. Imana irimo irategura umugeni, Imana irimo irategura umugeni wa Kristo. Hari umunsi tuzaruhuka, hari umunsi tuziyambura intimba, hari umunsi tuziyambura umubiri upfa, hari umunsi. Iryo jwi ngo natwe riteri dutransforma, riduhinduranwe nabo. Nguko Yesu azabasa niko wapfuye akazuka, azasa na Kristo niko natwe bazaba kiriho, tuzahinduranwa nawo ngo duse na Kristo. Yo niko tuzi binidrainia, uwo munsi ijambo ry'Imana rivuga ngo bazabasya ku rusyo rumwe, bamwe azagenda ngo ndasigare. Dore rero ukuntu bizagenda. Icya gatatu kizaba ijwi rya Yesu nirivuga nuko ubuntu, imbabazi n'umwuka wera n'itorero, byose bizagendera icyarimwe. Icyo gihe ngo bazashakashaka aho bihanira bazabibura. Ushobora guhitabaza ngo reko se isi izahita irangira? Oya, ntabwo isi izarangira, ahubwo wenda hashobora kuzaba impanuka nyinshi, wenda hazakuzaba ibintu bitandukanye, ngo kubera ko ikoranabuhanga rizaba ryagwiriye, ngo abantu bazatelefona, umwana ukiri muto mubure, ufite umuziranenge mubure, uwo mwasenganaga mubure, utelefone usange byagiye, uzaba atwaye imodoka ihita itemba, wenda nicyo kizaba. Ariko nta mwijima uzaba, izuba rizakomeza ryake, kuko Yesu azaba agiye gutunganya itorero kugira ngo azagaruke yongere kugaragara nk'umwami, yongere gutegeka isi imyaka igihumbi. Shitani aboshywe imyaka igihumbi ategereje gucirirwa urubanza rw'iteka kugira ngo ajugunywe mu muriro. Ubwo nibwo tuzishima hejuru urupfu, turubwire ngo kunesha kwawe kuri hehe? Mbese urumva hari igitondo uzaruhuka?
mbese urumva ari gitondo kuya kuzaruhuka imana igumugisha rero irijwi niriza mana we dore ibintu bitatu bizaba bizatangaza abantu icyambere nuko umuntu utakekaga ko yaburi juru azaribura abo ni bo Yesu yavuze aravuga ngo bazakomanga ku rugi bavuge ngo twahanuraga mu izina ryanjye ubwo ndi muri muri Mateyo 24 kwasoma mwahanuraga mu izina ryanjye twabwirizaga mu izina ryanjye Yesu abwire ngo nimwumve imbere sinigeze kubamenya nimugende mwabivume mwe aho rero ngo nibwo tuzatangara twibaze ngo ariko runaka yasigaye tumaze guhurira na Yesu mu kirere amaze kutwiyegereza ngo tuzamenyana tuzarebana tumenyane kubera ijwi ngo hanyuma dutangazwe nuko hazaba basigaye Yesu urumva uzagenda urumva uzaruhuka cyangwa urumva isi zakugumana hari gitondo tuzaruhuka Yesu ngo twiyegereze dutangazwe nuko hazaba basigaye twari tuzi ko bahanuraga twari tuzi ko birizaga cyane ariko wenda bakabikora kubera indamu bakabikora kugira ngo barye atari kugira ngo izina ry'Imana rishyirwe hejuru ngo icyo cyame nicyo kizatangaza abantu icyakora kizatangaza abantu ni umuntu utakeka ko yabona ijuru usasanga yaribonye urugero indaya uwo munsi kuko azaba ariho ububyutse Yesu nabwo azatwiba mu buryo bw'umwuka azagenda duhi inkuru nk'izi azagenda duhi humure nk'iri azagenda twibutse ko agiye kugaruka umuntu nabyumva ahite yandikisha mu gitabo cy'ubugingo areka ibyaha hanyuma bihuze nuko Yesu aje uwo mwanya Yesu aje gutwara itorero bihuze nuko yamaze kwihana yamaze kwakira Kristo nk'umwami n'umukiza azamuke natwe dutangazwe nuko uyu muntu utakekaga wa muntu twari tuzi ko ari ruharwa yamaze kwakira Kristo imbabazi z'Imana zitagira umupaka zigatwicira ibyaha bye duhusanganira umwami kimwe uwo munsi ngo tuzatangara tuzumirwa icyaha tukizagutangaza igihe uzumva iryo jwi ngo nuko uzisangayo nawe wibaze ngo ariko burya nanjye ese burya nari umukiranutsi burya nari nshoboye bigeze aha kuko Yesu azaba yera nanjye narakiranutse mbese burya nanjye naragerageje icyama tukazahurirayo icyama tukazajya kuruhuka randidi mandowa icyama tukazajya kuruhuka icyama tukazabana nawe rebelia ze kozidredre bando wivo magidewa ndumva nakwifashisha ibyahishuwe mana we abo bera bose ngo Yohana ariko yerekwa muri iki gitabo cy'ibyahishuwe were mu gice cya karindwi ngo Yohana ngo bona abantu benshi abantu umuntu atabasha kubara ngo abantu bangana n'umusenyi wo ku nyanja ngo abantu b'amoko yose abantu b'ubwoko bwose ngo bakusanywa ngo baza ngo bibaza ngo abantu bose baririmba indirimbo zo kunesha baririmba indirimbo y'amazamuka baririmba indirimbo y'umwana w'intama baririmba indirimbo yo kunesha barimo biruhutsa bavuga ngo yewe nsize ka gahinda ngiye mu gitondo cy'umuzuko ngiye mu gitondo cyo guhimbaza ngiye mu gitondo yewe ze bwa bukode ngo abone abantu benshi bambaye imyenda yera ngo bafite imikindo mu ntoki bagenda bahimbaza uwiteka ngo bagenda bahimbaza umwana w'intama ngo bagenda bahimbaza umwana w'intama ngo Yohana arabaza ngo mbese bariya nabande ngo umwe muri ba bakuru ngo araza aramubwira ngo Yohana we bariya nabavuye mu rujya mubabaro mwisha ariko bahikihangana ngo icyakabiri bakoze ngo bamese bishura byabo mu maraso y'umwana w'intama ngo babyejesha amaraso ngo bemererwa kwinjira muri ya marembo ntibayatinya ayo ni amarembo y'umubabaro ngo ntibitaye ku byabo banze n'imibiri yabo ngo bimera no gupfa ngo ariko baca muri ya mibabaro ngo ndetse bavuye muri ya mibabaro myinshi ngo kugira ngo baze ngo rero none baraje ngo nabihanganye bamese ibishura byabo mu maraso y'umwana w'intama mbese urubishura byawe byejejwe mu maraso y'umwana w'intama cyangwa biranduye itunganye mwene data ezwa mwene data kuko Yesu hari umunsi harumusi azatwara harumusi azajyana abakijijwe neza harumusi Yesu azaza kuturuhura mana we ntabwo nituva ku isi tuzata tujya mu ijuru oya tuzagutunganirizwa hahantu gupimirwa imirimo toho tuzamara imyaka itatu n'igice tuzamara imyaka itatu n'igice ngo Yesu akenyera duhereze tukimara guhurira nawe ku bicu ngo Yesu azaduhubira atubwire ngo mwese ni mwebwe ngo azakenyera duhereze azatwicaza ku meza kubera igihunga kubera inkovu kubera intimba ba ngo muzaza abaduhurije hamwe duhure na Aburahamu duhure na Isaka duhure na Aburahamu duhure na Yeremiya duhure na batubanjirije duhure n'intumwa mana we nahoze soma abagize ibyiringiro byo kuzajya mu ijuru ngo bemewe guca muri ya marembo y'imibabaro baca muri ya marembo y'impfu barimo babayose barimo ba Petero barimo bandereya nka Petero bamuciye umutwe i Roma hari mazira kitabango ariko nziko hari umunsi nzaruhuka Yesu nize
nizeye Yesu nizeye nemeye guca muri urya mubabaro nuza gusoma haraho bakubwira ngo ye hahirwa abapfa 14 byashuwe ngo hahirwa abapfa pfira mu mwami ngo kugira ngo baruhuke imiriho n'imihate abo rero nabemeye gupfa bagapfira izina rya Yesu nibiyandarike nibiyanduze nibate kwizera kwabo barimo Petero baciye umutwe akavuga ngo nziko hari umudugudu nzajya kuruhukiramo nziko hari igihugu nzajya kuruhukiramo umutwe ni mukate arakomeza arabwiriza bamukata umutwe ari Roma arimo abwiriza sore mumbabarire harimo abwiriza ngo arabwiriza aravuga ati ngewe ni munshi umutwe ngo barebera mu cyo tukavuga ngo hari umudugudu rutindi kuba myiza nuza gusoma igice cy'akarindwi byakozwe n'intumwa bazakubwira umuntu wa mbere witwa Stefano ngo yari yuzuye umwuka wera bamuziza Kristo ngo ariko afasha imibabaro afasha n'uburyo azaruhuka ngo ntiyabigereranya arabwira ngo nimunyice bamutera amabuye dore ibintu bibiri yakoze icyambere ngo yasabiye imbabazi abantu bamutera amabuye abwira Imana ngo data ubabarire kuko batazi icyo bakora ikintu kikwiye gukuranga muri iyi minsi ni ukutanga imbabazi zihe n'utakusabye imbabazi zimuhe zimubwire ngo mana babari ntago bazi icyo bakoze ntago bazi intimba baneye bari bazi ko bagiriye neza ariko ntago bazi icyo bakoze bampere imbabazi icya kabiri ngo arerekwa yo ngo arerekwa arimo ngo mbonye ijuru rishya ngo mbonye n'isi nshya ngo mbonye n'intebe n'uyicayeho ngo bamutere amabuye ngo agendane mu munezero avuga ngo ndashimira Imana ko ngiye guhembwa ibihembo ngiye kuruhuka miriho n'imihate nakubwira undi se witwa Bartolomayo intumwa ya Yesu uyu we ngo yabonye agahinda abona intimba ngo abona ibyo agiye kubaza ngo ariko ashize ku munzane ukuntu azahozwa n'umudugudu rutindi kuba myiza aravuga ngo ntago nabigereranya ngo baramubwira ngo tujye gukuraho uruhu arabwira ngo nimurukureho yemera kwinjira muri rwa rurembo rw'umubabaro yemera kwinjira muri ka gahinda ariko niyatakaza ibyiringiro hari umunsi Yesu azahanagura amarira nagukomezaga ngo abo rero nibo tuzahura nabo ngo bamukuraho uruhu nk'ihene amara iminsi itatu aborogera musozi ariko aravuga ngo nubwo mboroka nubwo mbabajwe n'umubiri ariko hari igitondo nzaruhuka hari umunsi Yesu azamanagura amarira hari umunsi Yesu azabana nanjye hari umunsi ubuse nkubwira witwa Andreya nawe nkubwira witwa Andreya Andreya baramufashe nawe baravuga ati ariko ibyo byiringiro ufite byuko uzajya mu ijuru by'umuzuko n'ibyiringiro ki arabwira ngo Yesu namenye ntago napfa kumutakaza ntago napfa kumutakaza we bamubamba kumusaraba kumusaraba umeze nk'agakubo cyangwa nk'agakubo yego wari umusaraba mubi umusaraba w'isoni bara nawe mwitiriye bamwita kuruwa dorse tendre bamwita gutyo wari umusaraba mubi ariko nayo ngo baramubamba amara iminsi ibiri ngo ariho ari kumusaraba atari yapfa ngo ibyiringiro n'umune zero biramurenga ngo akajya abwiriza abaje kumusungera ngo bamaze kuba benshi bamusabira kumanuka ngo igihe bamubambuye ngo amuhambura atagishoboye gukira ngo amuhambura asigaje akuka gake ngo apfe ariko se nkubwira undi witwa Thomas avuye kubwiriza mu Buhinde no muri za Iraq ngo icyo giye bamuhuriza amacumu arapfa ngo arapfa ariko aravuga ati nukuri ndashimira Imana ko hari umunsi nzaruhuka abo rero ni wese azaduhurizamo ni wese azaduhuza ngo duhure nawe uvuga ibyawe nawe uvuga ibyawe nawe uvuga ibyawe nibwo tuzavuga ngo burya nawe wahageze aho rero ngo nzatangira kuvuga ibigwi byaho tuvuga ibigwi by'intambara twarwanye uburyo twihanganye kwa kundi wihanganaga kumwe wihangana ugasenga tuzabiganira uyu munsi nacyo uvuga uyu munsi nacyo bavuga ngo abantu bacyumve ariko hari umunsi uzabivuga twicaye ku meza ni dando with rebenevola ijambo rya nyuma Yesu yavuze igihe yarakiri mu muriro atari yapfa ku wa gatanu mutagatifu ubuca bamubamba yicaranye n'abigishwa be arababwira ngo nane nagambiriye kera kuzasangira namwe bya pasika arabanga ariko uyu munsi mbigezeho avuga ijambo rikomeye arabanga ngo ntabwo nzongera kurya ku mbuto z'umuzabibu nari nicarana n'umugeni nari nicarana namwe abo ngiye gupfira ndagutangariza ko Yesu amaze imyaka 2020 atari yarya aragutegereje ategereje wowe ategereje wowe muhamya wowe utari wateshuka mu nzira wowe utari wapfa ategereje wowe amaze imyaka 2020 niko yivugiye na 2020 ntituzi yazamara ariko uwo munsi hari ameza ateguwe redoza beriatro hari ameza ateguwe uwo munsi tuzayicaraho tuzayicaraho na Isaka uwo munsi wa wundi tujya tuvuga
wazize bwa mbere gukurikira Kristo witwa Abeli nibwo tuzamubona Hadiza Robe twicarane ku meza ye ba Diziri Maradra ba bandi bose turya tuvuga tujicarana ku meza batubwira ibigwi natwe tuvuga ibigwi ze wirigete Robe niwa uwo munsi Yesu twavuze tutazi ngo nibwo azatwereka inkovu mana we icyama nkazabona umwanya twongera tukavuga kuri iki gitabo ngo azatwereka inkovu ngo tuzikoreho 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 ngo dukore ku nkovu zo mu biganza bye dukore ku nkovu zo mu ruhanga rwe yabyaya byazayamahwa dukore ku nkovu zo mu rubavu dukore ku nkovu zo kubirenge ngo atubwire ngo naha mwavuye buryo giye nakubitwaga nimwebwe naziraga nimwe nababazwaga nimwebwe naziraga uwo munsi nkovuze azazitwereka atubwire iby'agahinda ngo kandi uwo munsi tuzuzu umunezero tuzamenya neza ko tutaruhiye ubusara Robin Drainkia uwo munsi ngo yongere yicare avuge ngo nasangire intumwa 12 ariko ndifuza gusangira nitorero ryose ryanyemeye ndifuza gusangira nabaho izina ryanje ndifuza gusangira nabashonje bakihangana nibansebye ndifuza gusangira namwe ku meza ngo uwo munsi dusangire imyaka 3 n'igice tuvuga iby'urugendo imyaka 3 n'igice tuvuga iby'urugendo rujya mu ijuru randize goze Drainkia ngo kandi tumara gusangira azahaguruka afata umwitero mana we tuzahanagurwa marira gatatu tuzahanagurwa na Kristo twongere tuyahanagurwe ni Imana kandi twongere tuyahanagurwe ni Imana hazaba ari ubwa kabiri tuyahanagurwa aha twasonye mu gice cya 21 tuyahanagurwa ko tugiye mu ijuru turimo turirimba indirimbo ya Mose n'iyo mwana w'intama mu gice cya 15 ibyayishuwe ko tuzaririmba indirimbo ebyiri tugira mu ijuru tuzaririmba indirimbo ebyiri tuzaririmba indirimbo ya Mose tugeze ku irembo ry'ijuru tuzaririmba indirimbo ya Mose ariko ubwo tuzaba twaramaze gutunganirizwa imirimo tuzaba tumaze kuvugana na Kristo hashize indi myaka 3 n'igice turimo dupimirwa imirimo ngo hanyuma imyaka 7 iruzuye hanyuma ngo tugaruke kwisi tutari agera mu ijuru aho iryo Imana yicayemo ngo tugaruke kwisi ku musozi wa Elayono Yesu wa musozi yazamutseho harimo asubira mu ijuru tuzongera tugarukeho azaba ari impanda rero ariyo twasomye ya 21 azaba ari impanda y'Imana ikomeye ngo iyo nizavuga umunyabyaha yumve n'abapfuye abanyabyaha bayumve abapfuye bose barapfiriye mu byaha bayumve ko azazuka abapfuye muri Kristo bwa mbere ubwa kabiri ijwi rya Yesu ry'Imana niryo rizabasura uwo munsi ngo nibwo imisozi zahunga mu maso he ngo nibwe inyanja ngo zizatangira kuruka bo zamize uwo munsi nibwe imisozi izatangira kuvuga ngo abantu bahunge ngo bajye mu masenga bajye mu nyanja ngo zibamire inyanja kubwira iti nange abona mize ngiye gucirwa urubanza dore nguriya nyiri bihe yaje umusozi kubwira ngo sinakugwaho dore nguriya nyiri bihe yaje intari kubwira ngo nange sinakurya dore nguriya nyiri bihe yaje uwo munsi Yesu amanukare natwe ngo kandi tuzatumeze nk'abamarayika abamarayika bazaba ari nk'abakozi bacu abahindura bishe gukiranuka bazabaka nk'inyenyeri isi nibwo izamenya abo turi bo nitumara kuyivamo miyazando kutre uyu munsi urasenga ntibakumve uyu munsi uraririmba ntibakumve uyu munsi agahinda karaguhera no kumve bya birarangiye ariko hari umusisi izamenya uwuriwe hari umusisi izamenya ko ufite irindi bara ufite dibiyadra ubundi bwiza uwo munsi tuzagaruka tugarukana na Kristo ngo duhagare ku musozi witwa Elayono ngo Yesu dibiyadre binivoraba agarukana n'itorero rye aho nibwo tuzatudize beniwa aho nibwo urupfu ruzitabira urukiko ngo natwe turucirira rubanza natwe turubwire ngo mbese urubore rwawe ruri hehe nawe urupfu tumubwire ngo mbese kunesha kwawe kuri hehe ubwo nibwo bazitabira urukiko ariko irijwi ryavuze ngo Yohana avuga ngo numva ijwi nk'iryo nabaje kumva mbere ngo rivuga ngo ye ngo iryo rivuye muri ya ntebe ryavuga ngo dore ibintu byose ndabihindura bisha ryavuga ngo dore ijuru n'isi bivuyeho uwo munsi ijuru rizazingwa nk'urupapuro ngo kandi n'isi izingwe nk'urupapuro ngo kandi hazi sinshya n'ijuru rishya aravuga ngo kandi nzahanagura amarira y'abantu ku maso sinabonye umwanya neza ngo mbitondekanye ariko nshatse kukwibutsa ko hari umunsi tuzahanagurwa marira hari umunsi amateka azahinduka hari umunsi ibintu bizasobanuka hari umunsi uziyambura uyu mubiri turi isezerano rikuru nuko hari umunsi uzabana na Kristo iteka isezerano rikuru nuko hari umunsi digezo beri drevo beri adrando menema hari umunsi tuzabana na Yesu Kristo iteka ryose hari umunsi tuzareba Imana amaso yacu ayirebe
kandi ntabwo ari ayundi ahubwo na yacu bwacu tuzareba imana ukwiri umva nkubwire hari umunsi uzahanagurwa amarira hari umunsi intimba zizarangira ushobora guhitabaza ngo ariko ko numva ibintu bikomeye ko numva ibintu binteye ubwoba ntabwo biteye ubwoba papa ntabwo biteye ubwoba mama hari umunsi uzashira gahinda hari umunsi za ntambara zizashira hari umunsi ibibazo bizashira hari umunsi ntambara zizashira mbese ufite ibyiringiro ufite ibyiringiro ufite ibyiringiro ufite ibyiringiro ufite ibyiringiro